What's up, people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda and it is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. No, it's a platini P, aka Baba AOP. No, it's a kuva muri lebo ya kina music yo muri lebo muri Nigeria bita 1% ubundo bifashe gute ikosa rimwe nakoze n'iryo ryankozeho kandi mbona ari wagiye usora amahiti menshi cyane tansiyo ndetse n'izindi zitandukanye zatwitse ariko ibyo ngibyo tubyihore ubundo yikumwe umujyanama Claude aka TMC None yigendeye muri Amerika aragusiga none usiga wifata gute None sikaranye ifoto agahinda ku mutima yewe ihangane ijana ku ijana n'ubundi amahirwe y'abantu ntabwo angane ariko mfite amakuru avuga yuko hari umukecu wamukunze akamwitwarira muri Amerika ubundi ni imboga zibona abana koko ko numva yaryoshye kandi ameze neza ariko iyo ubonye ifoto ye ukareba niyawe ubundi ubibona bimeze gute waramuze njye mbatoto ndumva ufite amaganya yenda kukwica ariko humura abayo neza ariko ni ikihe kintu wabwira umuntu wamutwaye uzamufate neza ntamubuze mureba Reta Big Fizzo aka umwana wo mu Burundi buca ngaho nsubiriza platini uburyo bazafata teams zomufata neza namugutwaye uraba zomuha urukundo ruruta umuhaye ok sawa ngaho gira ikindi kintu umubwira bazamukore rya kosa rimwe wakoze yamubereye umugisha iwanja fashwe neza guwe neza tegetwa platini nizere yuko wanyuzwe neza ijana ku ijana indirimbo nziza cyane uri kumwe na Big Fizzo reka mbarike yigende Hola, my people, mwa kwaza kureba ino video. Video challenge y'umunsi cyane bita ikosa ya platini P ari kumwe na Big Fizzo kutoka mu gihugu cyo mu Burundi. So guys, rero ni indirimbo nziza cyane iri kuri platform ya platini P mugire mu musuri mu mutwikire mutumwa kuri Kabera series kimwe cya mbere like comment share bya byose bakene kandi guys kiri kintu kibagirwa remember subscribe mu kandi sub mu turemere bakana kwaza kagezeho challenge za mbere click za mbere ni kuri Kabera series So guys, rero if the way ikunze turi kumwe naho gutaha cyane cyane. Action. Ko numva yaryoshye kandi ameze neza. Ariko iyo ubonye ifoto ye ukareba niyawe ubundi ubibona bimeze gute. Action. Ndumva ufite amaganya yenda kukwica ariko humura abayo neza ariko ni ikihe kintu wabwira umuntu wamutwaye